Reka nongere mbasubirize gukomeza kugira izamwe umwe zidukomeje kugitubana rwose na Chris Sports Reporter Media tubagezaho byinshi bitandukanye byuko amakuru y'imikino akomeje kugenda avugwa muri Egypt ya APR Football Club nyamuneka ndaje ngubiganira ku mboneho abantu babyumve mukene bwo ndi kuzengura kumbuga nkoranyambaga bambonye umuntu muri ndumva kenshi twadu bambonye umuntu aravuze ngo APR irashaka Mohamed Fathy wa Pyramid nyamuneka abo bantu mubirinde mubirinde ndaje tubigarukeho nguheze ukuri kubakinye APR iri gushaka style zabo na carte zabo ndetse nayo batagomba kurenza ibyo bintu nibyo tugiye kugarukaho nyamuneka mumbabare mu nkurike aba muri leta zumwe za America murebe ads zitwa twashyizemo no muri Zambia Mozambique n'ahandi atandukanye nzi y'urwanda mwihangane ariko mukire mpure nkure ibihuha muzani update kuri Stefan Aziski tuvuge ubundi APR toko ryo ryo mu kwa mbere rihagaze ite nabaye bakinye bashobora kwiyonya sigiye cyose uwo mukinyi yaramukaje mu kwezi kwa mbere ni bande birira iriko bagomba guhita basohoka muri equipe APR Football Club ibyo byose byo tugiye kuganira ugusa wende icyo nabonye nuko equipe za hano mu Rwanda isoko ryo mu kwa mbere bigendanye no kurekura abakinyi sinzi no kugura abakinyi babigoranye ariko rwose nibyo mureke dukureho ibihuha ari abakinnyi baza muri APR hari n'abataza muri APR yego bakaza ariko byagorana munyemerere nje twitangirira bundi APR Football Club isoko ryigura n'igurishwa ryo mu kwa mbere bo barateganya bimba yari ibishoboka bateramo undi mukinnyi ufasha mu cy'ubusatirize nini kuri front line ndetse bamwe mu bantu bari gutekerezwa ndetse no bamwe no bapunye bari gutekerezwa n'umukinnyi umwe wenyine ndetse binashoboka cyane Milton Karisa ibi bya Milton Karisa tumaze iminsi tubigarukaho nakubwiye impamvu ataje muri APR mu kwezi kwa gatatu mu isoko ry'umumpeshyi y'uyu mwaka ubwo afunguraga pike y'abanyamahanga kubwiye impamvu Kariston aje byari kubera cy'amasezerano maremare ndetse na Lawrence Murino wa perezida wa Vipers akagorana mu biganiro gusa nuko noneho yemeganiro mu rwego rwo kwirinda ko Milton Karisa yazagendera ubuntu mu kwezi kwa gatandatu Milton Karisa yari amaze kumvikana na APR kumwemba umushahara wa miliyoni 5 ubwo ndi nasi ku ruhande amapurime n'ibindi bitandukanye yose Milton Karisa yari kwe na APR byose byarangiye nta kibazo afitanye na APR Football Club ikibazo cyaje ku ruhande rwa Vipers perezida wayo Lawrence Murindwa Milton Karisa ni umwe mu bantu biri gutekerezwa cyane cyane ko yaza muri equipe APR Football Club mu kwezi kwa mbere dore ko azaba asigaje amasezerano y'amezi 5 muri equipe Vipers ubwo nta gihindutse cyangwa se hageze igihinduka twabona Karisa Milton mu gice cya kabiri cya shampiyona rwose abesurana rwose batakana na witwa Victor Mbao match kwemeka n'abarimo ba Pam Asongwe Bemor ariko bikaba bivuze ko igihe yose Milton Karisa akinjira muri equipe APR amwe mu bakinyi b'imbere cyane cyane mbona njyewe birira kwagira no witwa Samake na Kuku Bizimanik no mukinyi ubona ko umutoza Froge ntago ari kumukoresha uko bikwiye ntago ari kwishya Nike Bizimana karutayiza amwarutza mu watu ngamubona mu amahitamo ya kabiri ku buryo ya rwose vuga ngo Bizimana ni
mu kwezi kwa mbere isoko ryaho niri mucika ritamuhitanye ngo rimusa muri apere. I don't think ko mu kwezi kwa gatandatu nago yaguma muri ekipe ya apere. Bazashaka abantu bamwerekeza cyangwa se bamutize, ariko Yannick ahazaze muri ekipe ya apere football club hari mukanga ratete ntago amenya ahazaze, kuko n'umuturabona ko atamushaka. Reka in case haza ari mutoza utaritse ri frogeri, kuko nibwo abenshi mu bakinnyi ba ekipe ape tutabona bakira icyo bakora. Ubwo ngubwo ni Milton Karisa, birashoboka ko yaza mu kwa mbere ariko akabisikirana Bizimana Yannick. Undi ubwo twahise tujya ku isoko n'uyu mu kwezi kwa gatatu twebwe twabitangiye kujya nkureho n'ibyo bihuha. Ariko igihuha cya mbere mbanza baba we igihuha cya mbere mbanza gukuraho, yego n'ibindi biri kugwa, nta kintu apele ashyira hanze kandi bavuga ko ntanduri ivugira ubusa ku muso. Ariko nyamuneka ibintu bya Mostafa Mohamed Fathy, umukinnyi wa piramide w'ikipe y'igihugu ya Misiri, nanone ejo bone ne wakubisa ape 4 muri 6 piramide atsinze apele, ibintu byo kumuzana muri apele rwose ibi binahuriye kuri ntanu bahabonye. Mostafa Fathy ntatekereza kuza munsi y'ubutayu bwa Sahara. Icyo kintu cyo ndakikubwiye, Mostafa Fathy ntatekereza kuza munsi y'ubutayu bwa Sahara. APRFC ntiri gutekereza kuzana Mostafa Fathy, ibyo byose bireho icyo cyo gicike. AP ntago iri gutekereza transfer Mostafa Fathy piramide, ibyo bintu byumbe munahumbeho munabirengeho. AP iri gutekereza kuza Mostafa Fathy, ubu ni umukinnyi ukina uruhande rw'iburyo yataka muri igihugu ya Misiri, ndetse n'ikipe y'igihugu nako n'ikipe ya Pimidi mumbabarira. Ubwo icyo kiveho ape ntago iri kwifuza Mohamed Fathy, ngo ni Mohamed Mofafti rwose. Ibyo ngibyo nizere ko byo byaye. Ubwo ape iri gutekereza nanone kuri rutahizamu, yamutekereje muri mu meshi ishize, itekereza uwitwa Andy Boyeli. Andy Boyeli ni rutahizamu wa Power Dynamos muri Zambia, ndetse n'ekipe yabaye pio iwabo sezo ishize, ndetse na Andy Boyeli ya skora wa champion Zambia super. Byari byavuzwe ko apeli yamaga kubusinyisha mu kwezi no 2023, bivugwa ko yari yamuraye bakiniye hari yarimo na Joseph Buaria wakiniye APR, niwe wari warangira utahizamu ikipe APR. Ndetse byari byavuzwe ko APR yashyizeho abantu bakiniye b'abanyamahanga bayishakira bakiniye beza, ndetse n'uyu nguyu Buaria yari yatanze Andy Boyeli nka rutahizamu ushobora gutekerezwa ko yaza aba yafite ikipe APR. Gusa ntiyakuko APR imunyisha mu kwezi kwa gatandatu cyangwa se mu mpeshyi ya 2023 mu isoko ry'igwa n'igwa, ariko gutekereza kwa ashyiramo imbaraga ikagura abandi bakinnyi by'umwihariko muri sector offensive, harimo nimero 10 hagaza nimero kuri atake muri rusange. Ibyo rwose birahari byaranavuye Andy Boyeli, ntibizabatungure mubonye muri ape sezo itaha, ndetse ndahamya neza ko sezo itaha muzi n'amasura mpya hari byinshi bikomeye. None ubwo tugiye kwerekeza ahantu turi mu mpera z'umwaka, isoko rizafungura mu kwambe, amakuru yo ni menshi. Umuntu utarakora subscribe imara cikwa, ndetse na arukagwa zigahera, kuko mu guhera umunsi kumugenda ukugira ngomba nayemeje kuzajya kubita full package y'ibiganiro kabiri ku munsi cyangwa se bitatu biri kuvuga kuri ekipe ya Peri Football Club, by'umwihariko bigendanye n'isoko ry'igura n'igurisha. Ubwo Andy Boyeli hari undi mukongomani kumenya izina rye ntiriri kuza neza, bivugwa ko APR iri gutekereza nka rutahizamu, nanone watekerejwe kuba yazanwa mu meshi ashize gusaba ahitamo kuzana bari ni bonyine. Byari nka yesi byari ukurageza ngo barebe ese muri politiki ya ku isoko bahari mameze isoko rizite gita ko APR nabishyira muri yo kuvanga ni nka stage yakoraga ku isoko. Ndi namuvuzeho bamwita Sidi Amis Ndemula, uyu nguyu ni umukinnyi w'umunyatanzania, akaba ari umukinnyi kipe ya Motibu wa Sugar, think so, ari muri
basanze bebe ubwo na uri kubyumva nabonye ubyumva byayikigikiri live bamvuze nti kamite ndeba ubundi Saidi Amindemla no mukinyiki y'ikipe akanya kandi ko byavuzwe ko akayaga makunyisha ndakenga Iberi RBA yatangaje ko apira gakwikora na musinyishije ndetse bene birashoboka kimwe na Milton Karisa ko za muri equipe ya Portugal kwa mbere byose ni bihari rero ni transfer izo zikugenda kuvugwa ni biba biri kuvuga ngonya ni mu equipe na cyane ko aba hakiri gihe bitaho isoba ritegeje igaragara na APR uyo zigara bibonye ko aracyaruta izamu ndareka ufite imbaga yego ndabikwenda bibitana gusa hakenewe sinzi ariko mubibona hakenewe rya nyarati ukahana boriga chamo abantu bari marsh mwe jaberi mu bihebye abantu mu muzi APR ikeneye umukinyi umeze nk'uwo Debe uyu nguyu Saidi Amis Ndemla ongo bakaba ari umukinyi yavutse mu gihe cy'umwaka 1996 ko ombona kuri Wikipedia ye Saidi Juma Hamis Ndemla kari umukinyi mu gihe Tanzania uri gukina kandi wo gukina muri equipe ya ibyo nabikubwiye ni muri Moti Sugar Sindem akana ari gukira muri Motibu wa Sugar nk'intizanyo ya Simba Sports Club. Simba ikaba arisemo kumutiza muri ekipe ya Motibu wa Sugar akaba nta yindi kipe yakiniye uretse ekipe ya Simba Sports Club kugeza aho atirijwe muri Motibu wa Sugar akaba ari umukinyi ukina hagati mu kibuga nk'uko nabikubwiye nka nimero 10. Ngubwo uwo ni Saidi Ndemla ndetse n'imwe mu myanya iri gutekerezwa cyane cyane muri ekipe ya APR Football Club kuba baza na undi mukinnyi mushya ku ruhande rw'ekipe ya APR kuza gufasha kuri front line cyangwa se kuri ya murongo w'imbere kuri attack akaba ari uko bimeze rero ngo ngira ngo andi makuru wonda makuru agenda za ku munota turagenda yagarukaho kubigendanye n'amatransfer n'ubundi icyo usabwa ni ukubana nanjye ntuje kure ubundi nkagoreza byinshi bitandukanye ikamushimira nkubwire nti ugubwe neza ndetse unagire ibihe byiza aho uherereye hose mu bice bitandukanye by'isi wahisemo gukurikiza Sports Reporter Media wahombye kandi ntabwo uzahema kubona amakuru menshi ya ekipe ya APR Football Club by'umwihariko muri iki gihe twinjiye muri mbere mu kwezi kwa mbere ikamubwire nti ko ugubwe neza unakore subscribe